tugire amahoro y'imana mwese nshuti mudukurikira kuri canali ya yutube ibanga ry'ukwemera iki ni ikiganiro kigufi cya kabiri mu kuzirikana urugendo rw'igisibo tugiye kuzirikana agaciro k'ivu uwa gatatu w'ivu merikeredi de sandre mu gusigwa ivu dutangira igihe cyihariye cy'igisibo abakirisitu tuzirikana ko dutangiye urugendo rwo gusenga rwo kwicuza kugarukira imana no kurangwa n'ibikorwa by'urukundo n'impuguwe ibyo byose tukabikora ku buryo budasubirwaho kandi busumbye kure uko twari dusanzwe tubikora gusigwa ivu bijyana n'ijambo ry’ikigereki ryitwa metanoiyete ni ukuvuga ngo muhinduke muhinduke iyi nteruro muhinduke iri mu buryo butegeka si uko imana idutegeka guhinduka ahubwo ni uko ikomanga ku mitima yacu kugira ngo tuzirikane abo turi bo n'umwanya wacu imbere yayo n'imbere y'abantu bagenzi bacu gusigwa ivu turaza kuzirikana amateka yabyo tuzirikane n'igisobanuro cyabyo mbere y'uko ngera kuri ibyo bisobanuro bagira ngo mbabwire ko ivu risobanura ikintu gihita gitumuka kitifitemo ireme bwite rihagije akayaga gato karihuha rigatumuka rikazimira nyamara washyiramo utuzi dukeya ukaribumbabumba hakavamo ikintu kizima mbese muri make ivu rivuga urupfu cyangwa se ibintu bitumuka bitaramba bidafite ishingiro n'iremezo mu mateka ya kiliziya ivu ryagize agaciro kenshi kuko turisanga na henshi muri bibiliya nk'iyo dusomye mu gitabo cy'umuhanuzi yonasi umutwe wa gatatu umurongo wa gatandatu tubona uburyo umwami wa Ninive yumvise impuruza yo kugarukira imana yo kwicuza yagejejweho n'umuhanuzi maze umwami atanga urugero ahaguruka ku ntebe ye ya cyami iya igishura, yambara ikigunira ni ukuvuga ibintu bimeze nk'imifuka nk'ibideyi bishaje yambara ibicocero yiyambura ibyo byubahiro byose n'amakuzo yari yicayeho nk'umwami maze yicara mu ivu aryigaraguramo nkaho yavuze ati nyagasani imbere yawe uri uw'ikirenga ngewe ndi nyagupfa uri ndi ikiremwa uri imana ngende uwo muntu uri uhoraho ndi uhita nkaho yavuze ati ngemeze nka rwa rurabo ruba rutoshye mu gitondo hakiri utuze hakiri urume ikime nyamara akazuba ka rukubita rugahundagara rukaraba rukamera nk'urwumye rukabura ubuzima akavura akagwa rukongera rugahembuka nyagasani ni meze gutyo niyo mpamvu umwami w'ininive yatanze urugero rwo kwicuza no kugarukira imana ahamagarira n'abaturage be kugenza gutyo nanone kandi iyo dusomye mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa cumi n'umunani umurongo wa makumyabiri na karindwi tubona uburyo aburahamu yatakambiye wa mujyi wa sodoma ngo utarimburwa mu buryo rwose buteye ubwuzu yegereye ihoraho ati nyagasane rwose nusangamo intungane zinize ese ko kuri abari imburane ese nusangamo aba n'aba akareba agasanga nta ntungane zirimo nusangamo uyu mubare uri nturihangana imburane urihangana ku bwa burembe avuga ati nkomeje gucokoza imana ndimo kugondoza imana aburahamwo ati njye mukungugu njyewe nongeye kuvugisha adatabuja nongeye kugira icyo musaba tubisoma mu gitabo cy'intangiriro mu twa cumi n'umunani umurongo wa makumyabiri na karindwi aho Aburahamu yiyita ivu imbere y'imana ubusabusa imbere y'imana kandi kuko ni mukuri mwene muntu n'iki imbere y'imana dukomeze tuzirikane ko muntu yavuye mu gitaka yabumbabumbwe mu gitaka mu mubiri ubora ushanguka nyamara imana imushyiramo umwuka wayo kugira ngo cya gitaka kizabora cyashanguka kigiremo ubuzima gikenera umwuka w'imana ntagereranye na twa tuzi washyiramo iryo vu mu iryo byondo muri uwo mukungugu ukegerana ukibumbabumba ukavamo ikintu kizima niyo mpamvu mu gusiga ivu dukoresha uburyo bubiri cyangwa se isengesho cyangwa amagambo abiri nkeruro ebyiri dusanga mu byanditswe bita agatifu hari aho usiga ivu yakoresha amagambo dusanga muri mariko mutwe wa mbere umurongo wa cumi na gatanu ati hinduka ni ukuvuga isubireho maze wemere inkuru nziza kandi inkuru nziza ni yezu kirisitu hinduka isubireho maze wemere yezu kirisitu kuko nta rindi zina mwene muntu yahawe yaronyeramo uburoko rwe umukire uhoraho uretse izina rya yezu yezu kirisitu arakiza kandi ni muzima kuko ari umwana w'imana wigize umuntu kugira ngo aduhishurire atwereke data byuzuye agenda adutunganya buhoro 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 natwe tugere ku kigero cy'ubusabaniramana tube abana b'imana ubuziraherezo niyo mpamvu usiga ivu akoresha amagambo ngo hinduka isubireho maze wemere yezu kirisitu niwe nziza ya muntu ashobora kandi gukoresha amagambo dusanga mu gitabo cy'intangiriro mutwe wa gatatu umurongo wa cumi n'icyenda ibuka ko wavuye mu gitaka kandi ko aricyo uzasubiramo ni ukuvuga ngo ibuka ko uri ikiremwa gihita. ibuka ko uri umunyantege nke ibuka ko ntareme wifitemo niba udafite imana maze uhinduke ugarukire imana iyo yakubumbabumba iyo yaguha ubuzima iyo yakugira umuntu ufite agaciro mu maso y'abantu no mu maso yayo bavandimwe rero mudukurikiye dukomeze turyoherwe n'iki gihe cy'umukiro iki gihe cy'igisibo ubutaha tuzareba iyo minsi mirongo ine kimara ivuga iki ndetse no mu mateka ya kiliziya no mu mateka y'isi ese koko ni mirongo ine yamya ari mirongo ine bigenda bite ku cyo ari mirongo ine ibyo byose tuzabizirikanaho mu biganiro bizakurikiraho imana twemera ni imana iduha ubuzima ni imana iduha agaciro nyamara tutayemera twitandukanyije nayo twiteye umugongo nitwe twaba twibuza ubuzima tukamera nka ryavu ritumuka rihuha n'umuyaga rikazimira ushaka kubaho niyemere imana kandi aharanire gukora ugushaka kwayo nyagasani ineza yawe turemeye niduhoreho maze amizero yacu kandi ahore agushingiyeho mwari kumwe na padele teofile Neon senga